Cy'agashanga umeramo akuri urutoki rwawe utarushwangurura. Ibi birere rero, ibi birere ntabwo byatuma insina ikura. Gusa bo nabwiye ngo bazane ifumbire rero ahantu bajya bayihinga. Bibaze gufata ifumbire ukayishyira hariya, sibyo, indi ukayizana, kandi n'ababwiye ngo bayishyire ahantu ibanze ibone, barangiza bakazana ibintu by'ubugoryi rero ko none namwe rero ugenge kwiyama ubuse koko njye gushaka amaho nzitira. Aka kayira se? Aka kayira murimo kuncira mu Ariko da, ntabwo bikwiye. murima. Ntabwo bikwiye, ariko rero uzaduharurire hariya mu ruhave, tuje turinyurira hariya, aho kujya wa mugabo abantu kwacuranya mu murima guca. Mwese Hoga urashaka ijyarega harimo n'abateramwaku. Nyine urashaka kumbwira wabimenye nyine icyo kintu. Urashaka kumbwira ngo ntange umuhanda ndireka leta neza ikahabara. Si inzira si itegeko. Itegeko se ku ngufu? Metero uwo kuko mwandikanyije nawe agatanga indi metero zikaba ibiri. Wenda ibyo ngibyo birumvikana, wumvikanye n'umuturanyi, ariko se wawe hagati na hagati ko Ariko nyine nawe urumva umurima gwawe dundi byishwe na ririya rembo rya Ntuza rya Kayuhura. Ririya rembo yarebesheje ibumoso niryo ryarangiye, birangiye rya ntusi yasohokera he yanyura, ahubwo akwiye kuzakwegera mukabiganiraho rwa mugani, niba uramuha akayira ukakamuha mwumvikanye. Ni ukuri. Kandi nta nzira y'ubuyobozi hafi ntibazagufate guca, dore dore dore. Hanyuma se ko mbona uri n'agapfunyika na nzaruhaye? Mvuye guhahira umuryango kugira ngo ngere mu rugo bateke. Ariko hari ibindi abakarani Utamire. bajyanye? Hari ibindi abakarani bajyanye? Reka da, ibindi bihe ko ariko ubushobozi mwana we wagize ubu 3000 ntibigiye. 3? Ii, 3 biragiye. Ahubwo baranabwo nta nkoga nk'ibijumba, Duteke imboga, amateke n'ibirayi. Ntibigaragiye. Mbese ibyo ngibyo urabivanga gute? Nubu barareba ukuntu babidiraguza, urumva harimo uwabyaye umwana ngo akeneye izo ndyo nziza, imboga. Niyo mpamvu ujyanye imboga. Nakoze uko nshoboye, nkora ku mpande zombi, ndakomanganya ngo ndebe. Ese ubundi kirirwa ubona utarimo kuvunikira ubusa buriya? Gute? Kuri kw'Imana. Wenda ikosa rya mbere wararikoze pe. Kubyara nk'urukwavu buriya ntabwo ari ikintu, sibyo? Wenda ibyo ngibyo byo warabikoze nta kibazo, ahubwo ikibazo gihari ni kimwe: bariya abakobwa watunze ni iki? Reka nkubwire, buriya wari uzi ko iriya ari imari ufite, ari nk'ikirombe ufite. Gute? Urugero ngiye kuguha, ubu wa wundi mbona ufite menshi zitukura niwe wazimusukishije? Reka, sinzi iyo babivanaga. Wa wundi wambara twa tujipo tugera ahangaha se niwe wakamugurira? Yego, wowe sinanakimuvugaho, yankuramo niyo kotsa. Wa wundi se ufite nabonye ufite inyenyeri mu menyo niwe wazimushyizemo? Aha, ubwo bushobozi mwawe nabuvana ye? Ehe. Menya yuko rero urimo kuberera rubanda. Buriya amara kuhaga ayo mateke uvuye kumugurira, yarangiza akagenda batipe bagata akamugura ayo maherena, akamugura Birabareba. amavuta, akagira gutya. None nagira nte? None se None ko we. ujya gupfa nabi, uba urimo kwirushyashya, wagabanyije ubundi bariya ukaba ubu wabuze ubu wanagabira buntu. Nkabagabira ubuntu gute? Nkabagabira abandi? Abagabo bakakugabanyiriza. Aha. Umva rero nkwereke. Abagabo- Ibintu byo kuba uzajya uhahira umuntu, njya kukugira inama nk'umuntu w'umugabo: jya ufata amafaranga nk'ibyo 3000, ugende uguremo icupa. Numara kuguramo iryo cupa, ufate kazinga, ufate n'icyo kirayi umucuma yasize, ukantuza icya kirungo cye, ukirya, urebe ko wahombanuka iyo misaya. Hari ubundi uragenda ukahereza biriya bikobwa n'umuryango. Bikabyibushya amabuno, bikagira gute, inzo bikitamura, bakagenda abahungu bakabagurira ibyo bashaka. Ubu se wambwira ko ari iki wungukamo? Ari iki? Wambwira ko ari iki wungukamo? Cyangwa se sha nkutu habaga n'igihe bishize ntariyeho sha. None se Kubera wabirya gute? ubwinshi bwabo. Wabirya gute bitewe ubu wakubaza umubare wabo wabavuga? Hari n'abatari baza guhamugani. Ngaho. Warangiza ugatunuka. Kangeneye mwarabuwe. Aha, igendere. Gusa urabizi ko kuva na kera baravugaga: urukwavu rukuze rwonka abana. Urukwavu. Rukuze rwonka abana. Ah, yewe mwarabu. None wowe sawa. Mwanyera kagatebera niko nyirazu mumpe kagatebe. Hano banwa n'ibyo bitoki rukurunguruka iki kureba iki uri kugira ute gufasha nde ndakwangaje kimwe nzakinyuzamo inci hereza hano icyuma. Mpereza akadeyi hano zana agafuka nsukireho utuntu twanjye. Ndamburira aha ngaha. Ubwo urambuye ute? Ubwo uri kubona ko ndagerera hepfo. Ako papa nawe urimo uranduza. Kandi ndagikakora aka ni akandi kazi baguhaye wa gicucu. Subiza uko wari ubikoze mu kanya. Va mu maso. Anda hano nkwereke. Ntabwo ninjye uba hano muri uru rugo njyenyine, ntabwo wahamagara n'abandi, ntabwo hari Jessica, ntabwo hari n'abandi, ntabwo wabahamagara, ni njyewe uzajya ukora imirimo aha ngaha njyenyine. Jessica! Karamizwa ingoyi ku giti kandi va hano. Nyesaba kumpamagara noneho. Zana icumu. Ubona uvuze ngo zana hano agasafuriya. Abana b'uriya mugore bazakwiyicira. Yego sha! Turi abazungu we! Turi abana bo kwa minisitiri. Amasogisi. Yego sha, simutuye ku mapave. Ese wabaye iki? Ni ku masima. Ndakuvuze none. Ariko bagenzi banje. Tugufashe iki? Njyaje kuza ndagufasha guhata niba ari n'inyama Nyanza bari he? Yo dari kota akazuba se ntamaze konsa umwuzukuru wawe wa mbere. Umwuzukuru wa mbere uzi ko ku Burundi batasize abana. We, ntimukanshinga, ntimukancurira, ntimukangendeho, ndi mfizi ngufi yo kugererwa. Fasha nde? Basi muturaye tubiri njye kwitekera agafiriti. Ndiyeranja nshaka amavuta. Papa wampaye kiriya kirayi na kino na ibeshe nzice ntabwo uburozi. Je ndi wo kubahahira mwanjeketura. Yegura. Nta soni. Amafaranga muraba kupfusha ubusa ngo muri kugura ngo masogisi muri kwambara ibyo bintu. Urumva mwahagize muri caguwa. Mangaza arahageze. Ibi biryo se kumbona ari imvange. Tubuzanye isafuriya kuzanye imwe. Maziga ari he? Ese patura ry'amateke n'ibijumba n'ibitoki ego manje. Urarya iki uri kurya iki? Nose ibi biryo ugiye kubitekera abantu cyane ingurube. Karya amabuye. Ry'uburozi. Bwera bwera. Sha man! Nanjye ubu namenye ubwenge mwa bana muza mutoki. Ubu nanjye mwarampumuye. Sibyo? Kwifata amafaranga mukaja kugura ibyo bintu. Ubu ico giteteye. Ntago mara mukanzi imwe se unaba afite. Agomba twirirwa gurukuja gupfu. Umva nkubwire. Nyamuka kuri kuvuga cyane wabaye. Do. Neze papa byagenze ute? Muje amahoro nyamuka. Ako sima. Basi agatoki mugatekere ngiye wonsa abandi baryize urubanza. Subiza hasi. Subiza hasi. Ni ibiteke ni ibyumbati. Reba ibyo bintu wasize ku munwa. Byo ntabwo bibuguraga amafaranga. Si uko se? Ubwo amafaranga ntabwo umuntu yagagura ibyo guteka agateka tukajya tugahaga. Niyo mbere ngeraga isase mva mu maso rindagire abwera bwera. Mwigeze ntakoreka mwanga kumvira. Cucu. Sinzi ikibazo mufite. Ibintu bitemenyaga ngo duhagaze gute tumeze gute. Reba ku maherena. Mana we. Ibyo byo mu mutwe Urabona se atambaye rimwe? Warebye imikogeza mu kanwa. Urabona atambaye na rimwe? Seka ndebe. Seka. Nuko rero. Ngambabarira nakwica igendere va mu maso babarira. Ariko bose uko baga yarababwira ati nyabuna Nibyo mwahisemo. Nabajije amakuru bambwira ko komera. Urumva babaye amakuru bambwira ko ibyo bintu byanyu mwambara bibaga biguze amafaranga. Ubu nabo baraje bazagushuke ngo uje gushiramo biriya bintu byo mu menyo. Nyamukambwe kuko waje urareka gukubita Nusipa wanekera agatoki. Nawe urabifite. Urabifite. Fata wagicucu toka mumva mu maso. Cyangwa Nese papa njyewe uranziza ikireba urabona ari ibyo mfite. Ibyo bintu biri kujegera mu mutwe. Ubwo musatsi wafashe ukagerekeranya n'ugundi ntuzafata n'imana ukayigerekeranya n'iyindi. Nese ntabwo ari hara ntibatumpaye nk'abandi bana. Barababwiye ngo mwirinde kuba inyazarutoki. Iswati muje murakora mukura amaboko mu mufuka mukora isinindi. Bireke. Waranze. Oya bareke. Papa zana nkugire. Nibyo mwahisemo. Ibintu ni ukwifata nk'amadebe. None se kankubaza. Ndavuga biti tubayeho. Ni igiki wari uguhaye? Mva impande va mu maso. Narababwiye ngo mujye mudakwiye kuvuga muti uru buzima tubayeho gutya ni ubu buzima turi mu iki cyiciro reka natwe twige kubaho nk'abantu tucishakashaka. Agomba niyo telefone iguza ngayo. Reba ukuntu bigize nk'abana bo kwa minisitiri. Reba reba reba. Mubuze aho muvuka. Reba mu magu. Oh, reba sha nuko sha. Sureba abana ndebera ku izina ry'Imana. Ikibavu kibanye. Nurukwi nuwe nago ku mugezi nca ndozana. Nurukwi. Ibyo ngibyo wabicana. Mwaragendeshe. Mwakijugunya yararagura. Dore ni guca Nese kutamuhana. Ni guca hano bapfaga burundu. Oya mureke. Ibi ngibi iwanyu murabicanaga iyo mwavuye. Murabicanagamo. Oya si Ariko cyakoza namwe mwigize indushyi ngaho mujye muhora mukora. Icare hariya. Nuko rata habe namwe. Njyaye ntibyavuga biti reka. Ntibyavuga biti reka. Reka natwe tuvuge tuti. Reka ubu aba ngaba aba kuba bifata bakaja kuzana ututusi. Si uko se? Mwabiboye mama. Mwe ntimwavuga ngo reka musimbuke muje hehe kuva. Ariko abanyamukambwe ibi biryo uri kubipfusha ubusa. Papa zana ndaguhata. Ntabwo uri guhata rwose. Ku izina ry'Imana mbabarira unyumve ntabwo uri guhata. Mwumve bike. Mwumve bike. Mwumve bike. Nyine ntabwo uri guhata uri kubipfusha ubusa uri kubihata. Urambana hivogo ntazagusabiza. Unsabira. Kwanza mva mu maso, mva mu maso. Mva impande. Kubera iki? Toka mva impande, tenda. Ndavuze ngo mva impande. Mu maso. Nkuve mu maso. Mukantegeka. Nkuve mu maso. Wari impaye wowe. Nkuve mu maso. Mva mu maso. Reka nkubwire ko uhene yuzi guhengeza. Genda. Ndakubwiye ngo ufashe imyanzuro z'uko ugiye kwibana ukimenya ukipapa ukimama. Sibyo? Tazifashe. Tazifashe. Ugiye kuja uriteka kandi ntuzongera no kunkora ku mwana ngo gukorera umurimo. Ntuzongera kumpamagarira umwana n'umwe. Uwe mwana. Bose ubarebe miliyoni. Ndabaretse. Ndabarebye. Ikindi kandi ndagufungira amazi n'umuriro ku nyegerano. Urafata icyawe cyumba nanjye mfata icanje. Noneho ureba ko ntari gukira nawe. Nta soni. Zirakagira gumushinya. Umushinya nk'uko umurandira. Yego. Ndasubije gute? Ubwo ndagukurusha. Covayo. Covayo. Ha. Gupfusha ibiryo ubusa. Niba umuntu akuvuzeho ngo simba mvuze. Ahubwo kuko warabikomeje ngo uruvuze umugore ruvuga umuhoro wa musaza. Aha. Kicare. Nyarukana wowe nyine. Mushinya gwawe agiye he? Azana agasandushi k'itomati. Agazana. Mwavuga ngo uruhe rurimi? Ni ururimi rw'iwabo. Ni ururimi rw'iwabo. Ikinyarwanda muga ndiko ndaciga. Erega mu minsi nzoba ndiko ndakivuga neza. Aha. Gira rati. Niko rati. Mwese amateke turagavanga ibi birayi ngo munye. Amateke wivanga nangorane. N'igitoki. Mwareka se tukazagateka twatsimbye. Tukazagateka twatsimbye tukagateka. Ko ari bikeya. Ibiryo se? Si bikeya wawe n'udusheka nguriza mu mutwe tubogeri. Nabajya abana bose. Aha. Wareba icyuma ugafasha. Yaba musaza we. Nuko wanyu wapi. Ntibizana icyuma. Reka ngo amateke tuteye kugavangamo. Kuba mukuru se wabikora? Eh, simuriga kurya guco murabaho. Ntabwo ni izo guhingirwa, ntabwo ari izo guhahirwa. Nabonye uyu mukobwa agiraga inda nako. Aryaga nk'uwicaye umwobo, sinamubonye se ejo bundi. Mwana mwobo akavuga. Dore na bino yabazaguye mu bisubiremo, ntawe ugitinyaranyara kundya ibirayi byarahenze. Turabizi ko indya zatsinze umugani wo kuvuga ngo mushikanje ararya rwose. Ego mama, rero we nyamukambwe rero ibintu byawe. Zana icyuma, komera ufashe musaza wawe guhaha. Muje murihangana, iyo niyo nsuhuza ya nyamukambwe, ni uku gusuhuza ari gutimbura ibintu. Ndi kukubwira ngo byakomeye, uri kunyumva? Ibintu byakomeye, ngo kugeza ejo bundi mitiweli utari wayitanga uwo muntu azivuza. Hasigaye iminsi 2. Ndarwaraga zishura abagwaraga. Reka ndacakubwira. Nti? Nagiye hahandi ku irembo kwa wa mwene Sebazungu. Ku irembo ryiwe. Babandi bakoraga mu byuma by'ikoranabuhanga bakubise muri système, nyamuka ngo bagushize ku 20,000. Kurya neza wacucu. Ibihumbi. Urabimira. Nyumva se, 20,000 umuntu umwe ngo bagushize. Navuze nti ariko si uretse kuba mushaka kugira ngo muturogere rwose mutume abana bacu bapfa nabi, nako twese dupfe. Ubu 20,000 nyamukambwe mwabonye azabikoreye ku mwana umwe, kuzi neza ko dufite abana benshi, kuko turi kurerera igihugu, mwakagira imana mwe. Bizagenda gute? Mituweli tuzayikura? Ndatongana uwo muhungu, ibyuma nshaka kubisanza, nshaka kubimena. Ntigute mwakifata mugashyira nyamukambwe mu cyiciro adashoboye? Ubwo rero ngo bari kurekarama, ubwo ni ugutangira ugasha amaboko nuko nabibonye. Cyakoze namututse, ndamutukuza hehashe. Mwe muragerekaho umuntu umusaraba adashoboye kwikorera, mwe kuja murakururira umuntu amakorere. Tuzivuza dute ko na bitatu byari byaratunaniye, nyamukambwe? Ugiye guhera ku mboga. Oya, reka babanze bahaze. Ubwo buguruka ati. Hati igitoki. Nico cyuma. Ubwo rero Ugende ugende. Ubwo rero bararendeza, we yaje ngo umva ngo ariko si ubu ngo nyamukambwe wawe 20,000 ngo ubwo ni byinshi. Ndamubwira ntibararende uri guhangara ukavuga ushinyitse. Mu by'ukuri amafaranga 20,000 ukaba twagakura he? None rindira mu bivuze. Bararendeza, nibyo ndi kukubwira nyine bya bararendeza. Umbase. Maze Nyirazuba, Nyirazuba, kwibyo bicucu biza bigufashe guteka vuba umuntu yirira. Munyana ntiwo garuka ngaha. Nyirazuba. Nyirazuba. Ni mwende siporo cururu. Tureba ibintu ngiye kubakorera niko mwabikora. Umaze kujajura kubita abana nyamukambwe murabahahazaga. Jessica. Taka tena tena, mufashe nyoko wanyu guhaha. Jessica. Saje mama. Ubuzima bw'iki? N'ubu ntabwo urabihetse. Ntiyitavye, yitavye bisanzwe. Jessica. Jessica nawe nubika ibintu. Nyirazuba. Nawe nabo nabika ibintu ntitubimara. Mugire vuba vuba, ariko abantu barisonze. Nyamukambwe ubona adashonje aje ku yaje kubwira. Mwatuma umwana wanjye asinzira, muhora mwasamye muvuga. Ibi byose ni Nyamukore we mugire mukwakwanye sukora. Mugire vuba. Uretse Mufashe nyoko kujya. haza. Yambaburire mbabura nasize mvuze ngo muncani. Mugire vuba vuba. Jewe nanjye. Mbone mu maguru mashasha ibiryo bihiye. Reka mbirabaganye urebe uko wagira icyo ushira ku nzoka. Ubu ngubu iyo ntabwo mwari guhata mukareka umwana wanjye akisinzira nkamusinzira akamunesha umutwe. Kiki. Rero nawe. Kiki. Ni gatoyi rwose aka nako. Ahubwo se Mbese ko mujye kwimarira mu ntoki nyaburi ko umuntu ararura. Gatoya si biki, aka ngaka sinabwo umuntu Cyo gicucu. yafata. Nkugwamba mira aho ndagufatira. Nigiye nawe. Aratahura iki ko niko bamubima ahaha yego nyanzuro. Urabona nanjye ikijumba wongera kurya nsona bino biryo biri buduhaze. Yacitse kandi twahereka. Nyamukambwe. Tubikora akabyanga. Nyamuka. Sonda gucuhana amashira. Nawe urana umushiya se, murabona ibiryo ni bikeya, mubona n'injyamo ibitoki. Ariko nawe ujya ugabanya iyo nduru yawe. Ushizeho amazi nyirazo. Urumva nta soni. Akuze igihe yari yabihekenya. Ugize kubyarira iwanyu nta mugabo ugira. Yabyariye kwa muganga, ntabwo yabyariye iwabo. Mumbarize, mumbarize. Ugeze ubona hari serumu yari indimo. Si uko se. Urumva ukwiriye Ariko gushingara uko wumviriza ko ufite mama nawe ntugashyigikire Wavuga amakosa. agaciro rwa musyerera utazakugogorera. Nagenda njye nkawe. Abizi. Uko uzivanaho bikaguhira se uri kumva abantu Bimira ibiki se? Umuntu ntabwo azi Oh, ko ari hari iyanga shumi nushaka utuza. Nzi cyo nuko nzi ko nawe wameze agasatuye. Aha. Abizi. Akandi karacyabumbye ntabwo karabumbye. Kabumbye Claude yawe adacuruza amandazi. Nuko mama. Ngo karabumbye ziriya nzuma se zavuye. Iswari isambu yaguhaye. Wazihannye ivuze ivuze dore wamaze kuba umugore wa mukobwa. Umugore se mfite umugabo. Ariko ye. Azimenya si kibe gusa ko ari umunwa wonyine. Nyine uramenya ko wamaze kurangara. Narangariye hehe ariko ko njye nasubiranye. Abo babikubeshe ni bande? Nta makuru ufite. Munyana ntituvukana turavuga kuri Ntabwo mvukana papa. nawe. Papa umwe. Ese ndi umurundi. Ariko rero ibyo bintu mwe kujeje murakunda kubizana mwa bantu. Isiko n'umwe isiko niba yarabemeye. We si umwana wewe ntumushigikira. Ariko se N'umwe mushigikiye. nyine ntacyo atumariye reka tubisokoze uko byogoshe mureke gukomeza munsi.